Twishimiye kongera kugaruka kuri Patches TV, turi mu kiganiro inyigisho za Kiliziya. Uyu munsi turareba ingingo ikomeye cyane irimo ubuyobe ku bakristo, ibitekerezo byinshi biri hanze aha, amadini anyuranye, abantu banyuranye bigisha ibinyuranyije na Kiliziya Gatolika. Turi kumwe n'abakristo ba Kiliziya Gatolika, turi kumwe na Faustin na Theodore. Nagira ngo mubanze mutwibwire. Faustin: nitwa Ntidendereza Faustin, nkaba ndi umukarismatike, nkaba no mu itsinda risabira abarwayi n'ibindi bibazo binyuranye mu ikoraniro tumurikirwe na Kristo. Nkaba ndi n'umunyamuryango Dukunde Kiliziya. Ntuye muri santarari ya Busanza, paruwasi ya Kicukiro. Ndi umugabo ufite umugore umwe n'abana 10. Ndubatse birumvikana. Ndumva ari ibyo hari. Nibyo Theodore. Karame bakwibwira. Nanjye amazina batangiye kuyavuga ni Theodore Twengiyimana. Nkaba nturutse muri paruwasi ya Kabuga. Nanjye nkaba n'umukarismatike usengera muri groupe Yezareruya, kandi nkaba no muri groupe y'impuhwe z'Imana isabira abarwayi no mu itsinda ritega amatwi. Hanyuma rero nkaba no mu muryango Dukunde Kiliziya. Mfite umudamu n'umwana umwe, bafite babiri ari kumwe ntiyabashije kubaho, ariko Imana izaduha abandi. Nkaba rero nanjye nitabira iki kiganiro tugiye kugirana namwe. Murakoze. Turi kumwe n'abakristo ba Kiliziya Gatolika. Nagira ngo Faustin tubanze dusenge mbere gutangira ikiganiro cyacu. Murakoze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ndagusingiza dawe nyir'ubutagatifu, kuko igihe urema muntu wamuhaye kugenga ibyo waremye byose. Uyu munsi by'akarusho ndagusingiriza ko waduhaye televiziyo kugira ngo tujye tuyihuriraho, tuganire nk'abana b'umubyeyi umwe, turebe aho urugendo turugeze tuva mu isi tuzi wawe. Ndagusaba rero ngo twoherereze Roho wawe atuyobore muri iki kiganiro, kandi ayobore n'abazacyumva, kugira ngo kizagire benshi akamaro kandi kidukure mu buyobe. Mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, turabanyabyaha kandi turabanyantege nke. Ndagusaba rero ngo uze muri iki kiganiro udusabire kandi utugire inama, kugira ngo iki kiganiro kizaheshe Imana Data ikuzo kandi kizagirira abantu benshi akamaro. Ndakuramutsa Mariya, ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Murakoze. Turi mu kiganiro inyigisho za Kiliziya. Uyu munsi turaza kureba ubuyobe, turaza kuvuga by'umwihariko abarungi. Ariko kandi nagira ngo mbaze Faustin, muri rusange muri abakristo, muba mu miryango inyuranye, mwavutse mu miryango y'Abanyarwanda. Uyu munsi ubona ute ikibazo cy'ubuyobe muri Kiliziya nk'umukristo? Nk'umukristo mbona ikibazo cy'ubuyobe kigenda kiyongera, kuko usanga abakristo badakura mu kwemera. Muri uko kudakura ugasanga ibyiza Kiliziya iduha batabibyaza umusaruro. Kiliziya ifite ubukungu bwinshi cyane, ifite ibintu byinshi cyane byagombye gutuma tuba abakristo bakomeye, ariko ugasanga abantu babijyamo bigura intege, ndetse badashaka gusobanukirwa ibintu byinshi, bakagarukira ku masengesho, kujya mu misa, ariko ntibashake no gusobanukirwa n'ibyo Kiliziya ikora. Kubera rero kudashaka kubisobanukirwa bituma bagwa mu buyobe, abaje bababwira ngo ibi nibi bakabakurikira. Ndetse dufite n'indi ndwara ikomeye yuko abakristo Gatolika benshi badasoma Bibiliya. Muri uko kudasoma Bibiliya, umuntu akaza akabashukisha akarongo kamwe kuko batasomye Bibiliya bakamukurikira. Ni muri urwo rwego rero usanga ubuyobe bugenda bwiyongera kurushaho. Murakoze. Uyu munsi turaza kureba abitwa abarungi. Ese Bwana Faustin, niba ubizobereyemo warababonye, abarungi ni idini
abarungi iryo jambo riva he kandi ni bantu ki? abarungi mu by'ukuri urebye bashaka kwitwara nk'idini, ariko ku rundi ruhande bakitwara nk'abapfumu, ku buryo kugira ngo ubihuze ubona ari ikibazo. Ku ruhande rumwe ubona ari abapfumu, ku rundi ruhande bakajijisha abantu bakirekana nk'idini, kuko nk'aho biyerekana nk'idini hari igihe abajyayo basanga bateguye Bibiliya, bateguye ishapure, bahabona ibintu bitagatifu bakibwira yuko ari idini y'ukuri isenga Imana yo mu ijuru, cyangwa ugasanga baririmba n'indirimbo, ndetse usanga hari n'igihe baririmba n'izo mu kiliziya, ariko bagashyiramo ka kajambo kabo abarungi. Bigahura n'icyo hari ikintu Bikira Mariya yavuze kibeho, ariko abakristo batazirikanye cyane ngo bagishyiremo imbaraga. Ko Bikira Mariya kibeho yaravuze ngo, yavuze ibintu bibiri. Hari kimwe yavuze ati ukwemera n'ubuyobe bizivanga mu buryo bw'amayobera. Hari n'ikindi yavuze avuga ati shitani ifite ubuhanga buhanitse bwo gupanga amagambo meza y'Imana 99 igashyiramo rimwe ryayo, yayandi yose akababaye zero. Noneho rero wa mukristo yahabona ako kantu kamwe kitwa Bibiliya cyangwa ishapure, akumva aho hantu ari hatagatifu, ibindi byose bikurikiraho bamukorera ntabwo abyitaho. Ku kijyanye rero n'izina abarungi, abarungi ni izina ry'ikinyankore ry'ikigande rivuga ibintu byiza, bivuga ibyiza muri bwa cya kinyoma cya shitani nyine, kuko igenda yiyita nziza, kuko shitani irabizi nta muntu uyikunda. Kubera ko nta muntu uyikunda, kugira ngo abantu bayikurikire irababeshya, ikababeshya yuko ari nziza, ikababeshya ko ari Imana, ikababeshya ko ari Yezu, ikababeshya ko ari Bikira Mariya, ikababeshya ko ari iki. Kubarungi rero ho shitani nyine ibeshya abantu ko ari abamarayika beza, bayobora, baje gukiza abantu, baje gufasha abantu. Ariko nanone wasubira mu byanditswe bitagatifu, nuko abantu nyine badasoma nkuko nabikubwiye, usanga Paulo mutagatifu yarabivuzeho avuga ati mumenye yuko na shitani ifite ububasha bwo kwihindura umumarayika w'urumuri. Nibyo rero byabaye ku barungi, nyine shitani yihinduye umumarayika w'urumuri, irazibeshya abantu, ari ndetse n'abariya navuga ngo ni bakuru babo, dushobora no kuba tubarenganya nabo batabizi, bibwira yuko koko ari abamarayika, ko niba yumva ikintu kimuvugisha atakireba, kugira ngo amenye yuko atari umumarayika wo mu ijuru, keretse yarakurikiye akamenya imikorere y'abamarayika. Ese Faustin, buriya nibyo Paulo mutagatifu avuga, yavuga mu Efezi chapitre 6 umurongo wa 12 avuga ibikomangoma n'abagenga b'isi y'umwijima. Yavugaga nyine abo bamarayika bigometse ku Mana bakava mu ijuru, nibo rero wenda turi buze kubibona yuko bari muri cya gice cy'abamarayika bagiye bava mu ijuru, ububasha bari bafite, niyo mpamvu bita ibikomangoma n'ibihangange, kubera yuko mu ijuru bari bafite ububasha bukomeye. Ubwo bubasha bukomeye bari bafite mu ijuru rero nibwo avuga bamanukanye uyu munsi bakaba babukoresha mu kuyobya abantu. Urakoze bwana Faustin. Abo bamarayika no kuvuga ni bamwe bajyanye na Luciferi, ariko nkuko abantu benshi bakunze kubyumva, hari inzego z'abamarayika. Hari inzego zitandukanye z'abamarayika. Nagira ngo mbaze Theodore tubwire izo nzego z'abamarayika izarizo n'abarungi aho bakomoka. Murakoze. Inzego z'abamarayika tubonamwo inzego z'abamarayika eshatu, ariko ahangaha turavuga abamarayika beza, abamarayika b'Imana, tukaza no kuvuga nyine aho banyuraniye n'aba bamarayika bigaragaza ngo nk'abarangi. Hari urwego rwa mbere rwitwa abaserafimu, hakaba n'urwego rwitwa abakerubimu, hakabaho n'urwego rw'abitwa abarindangoma. Haza rero urwego rwa kabiri, ubwo n'urwego rwa mbere rurimo abo bamarayika imitwe itatu mvuze, abaserafimu, abakerubimu ndetse n'abarindangoma. Hakazaho urwego rwa kabiri rugizwe n'abitwa abadomisiyo ndetse n'abanyabubasha. Abo bamarayika bose bagiye bafite ibyo bashobora gukora,
hanyuma urwego rwa gatatu hazaho ibikomangoma, abarikanjeri. Abo bose rero ni inzego zinyuranye z'abamarayika uko ari eshatu. abamarayika beza, abamarayika beza b'Imana. hanyuma se abarangi nyine bakomoka mu bahe bamarayika? Abo barangi rero bo baturuka ku bamarayika babandi bigometse ku Mana, Imana ikabirukana mu ijuru bakaza mu isi, ariko yari bohereje n'ubundi no mu nyenga, kuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko Rusiferi yoherejwe mu muriro, cyane cyane ko na Bibiliya itwereka ko burya Bibiliya itwereka ahantu hatatu, ahantu mu ijuru, ku isi n'ikuzimu. Niyo dusomye mu Banyafilipi umutwe wa 2 ku murongo wa 8 kugera ku wa 10, dusanga aho batubwira ngo Kristo Yezu yarapfuye ajya mu kuzimu, hanyuma arangije arazuka kugira ngo ku isi no mu ijuru n'ikuzimu bamupfukamire. Abo bamarayika babi rero baje kwigaragaza nk'abarangi, nibo bagiye aho ngaho ikuzimu, ariko bakavayo bagatera abantu ku isi. Abo barangi rero aho bakomoka, mbere na mbere iyo dukurikiye mu byo twagiye dukora mu bushakashatsi ndetse n'abajyamo bakabyivugira, bakomotse ni abamarayika b'abarangi babonekeye umugabo witwa Kagari w'umugande. Aramubonekera, bamubwira yuko bashaka kumukoresha kugira ngo babashe kugera ku bantu. Noneho bamaze kumubwira ko bashaka kumukoresha, bamubwira ko bashaka kugira ngo ajye avura abantu, ku buryo ndetse yanababwiye ati se nzajya mvura abande, abo nzavura nzabakura hehe? Baramubwira bati tuzakwereka abo uzajya uvura, nitwe tuzajya tubakuzanira hanyuma ubavure. Aha ngaha birumvikana abamarayika babiri icyo bakora, abo babarungi cyangwa abarangi, nuko bo bateza indwara mu bantu zinyuranye. Noneho wa muntu wamaze kurwara bakamwerekeza kwa Kagari cyangwa se ku barangi bakoreramo, hanyuma bakavuka bamuvura. Ndetse hari n'igihe abantu batajya babimenya, ukaba wajya kubona ukabona ko bamarayika babi bari bakugiyemo, wasanze ari ku muntu bakorera uwo nguwo w'umurangi, bakagira gutya bakakorohereza bagahindura uburyo kurwara. Noneho niba wari urwaye umutwe rwose, umutwe wawe ugakira, ariko ejo n'ejo bundi baguteza indi ndwara, ku buryo bagenda bahindura uburyo, ariko usubira kwa wa murangi wabo, wa wundi ubakorera, kugira ngo bakomeze bakugumemo bakwigarurira. Hanyuma rero nawe uwo Kagare yatangiye gukora, atangira kuvura abantu batangira kumuyoboka. Buhoro buhoro abantu bagenda barangirana, bagenda baza, ku buryo batangiye kuza mu Rwanda batangiriye mu Mutara. Batangira nabo, kandi noneho abagiye kwivuza nabo bagera ahantu bakubwira bati rero turakuvuye, none tangira nawe ujye gukora. Noneho nawe ugatangira ugakora, ugashinga icyo bita ururembo. Navuga ko ari nka ko bitirira aho bakorera. Noneho nawe abarwayi bagatangira kukuyoboka, ugatangira gukora ibyo bita kubavura, gukoresha bamarayika. Ariko icyo bakora nicyo twagiye tubona nuko baba bakoherezamo, kuko igihe kigeze abantu iyo batangiye gukira, iyo bamaze gusenga basobanukiwe, bakabasha gusenga, batangira kubavugiramo, hanyuma bakabavamo, umuntu akabusubira mu buzima busanzwe. Bakoze Theodore, nagira ngo Faustin igitabo Padiri Nshimiyimana Jean de Dieu yanditse, waragisomye? Yanditse igitabo naragisomye, icyo yise Amabanga ya Shitani. Ariko wenda ntaragera kuri icyo gitabo, hari akantu ngira ngo nongereho ku byo Theodore, umuvandimwe Theodore amaze kuvuga. Nuko burya shitani ntabwo ifata umuntu ikeneye umubiri. Iyo ifata umuntu ibikeneye roho, ibikeneye roho y'umuntu, ntabwo ibikeneye umubiri. Ariko kugira ngo ishyikire ya roho, ibanza kubabaza umubiri. Ndagira ngo mbivuge nk'umuntu ubibamo, urwana nazo. Ni ukuvuga ngo iramutse ije igakubita umuntu ikamwica imutunguye, ibihombye, kuko wa muntu nishobora gutwara roho ye, kuko nta kwemera kwa wa muntu kuba kwagiyemo. Ikikora rero ibabaza umubiri. Noneho wa mubiri wababara, yo igakora ku buryo ikoresha, wenda mbita abakozi bayo, igutumaho intumwa yayo, ikakubwira iti rero ugiye aha n'aha ikibazo cyawe cyakemuka, haba mu barungi cyangwa mu bapfumu, ikibazo cyawe cyakemuka. Noneho wowe ukagenda ujyanywe n'ububabare. Ntabwo baba bajyanywe n'ukwemera ibyabo, baba bajyanywe n'ububabare. Wagenda ujyanywe n'ububabare,
iyo umaze kugerayo ukemera ibyo bakubwiye uba wemeye ya shitani bakoresha unayakiriye muri wowe. Iyo rero umaze kwemera ya shitani ni ukuvuga ngo roho yawe ya shitani ibishyikiriye ku buryo ndetse hari n'aho bigera ikaba yayifata ikayifungira ahandi hantu, ya shitani ikaba ari yikujyamo, wa mubiri ntiwongere kubabara, noneho abantu ukajya ugenda uha ubuhamya abantu ngo warakize kandi wowe utakiriho, ari ya roho mbi iriho muri wowe. Icyo rero nicyo abarungi bakora, kuko baguteza indwara yakubabaza, ukagenda ukajyayo, wajyayo ibyo bakubwiye ukabyemera, wamara kubyemera ubwo uba bayobotse. Noneho icyo gihe za ndwara bagutezaga bashobora no kuzihagarika, bazihagarika umurungi akaguturamo, ya shitani ikaguturamo, ikaba ari ikuyobora. Inyungu rero ibifitemo n'igihe, kuko hari abantu batazi inyungu shitani bikurikiye, nicyo nashatse kuvugaho kugira ngo icyo kintu cyumvikane neza. Inyungu shitani bifite nuko imyaka yose uzamara ku isi ibifite icyizere ko igihe uzavira ku isi uzayisanga. Nicyo ubundi shitani birwana, ntabwo ibirwanira imibiri, ibirwanira roho. Ni muri urwo rwego rero usanga nyine iteza abantu indwara, yabateza indwara, za ndwara zikagenda zigatuma bayiyoboka, kuko shitani nyine ikoresha ingufu, si nk'Imana. Imana yo turigenga ku Mana. Bwana Faustin, nagushimiye watangiye kwinjira mu mabanga ya shitani. Icyo nabivugiyeho nuko Padiri Nshimiyimana Jean de Dieu yanditseho igitabo. Ntabwo tugaruka cyane ku gitabo yanditse, wenda tuzagira umwanya wo kuha umwanya n'abazasobanurira kuri icyo gitabo. Ahubwo nagira ngo numvise utangiye kwinjira mu mabanga ya shitani, nagira ngo baze ni ese imitwe y'ingenzi y'amashitani ni iyi? Imitwe y'ingenzi y'amashitani ubundi ni imitwe 9 nk'uko Padiri Jean de Dieu abivuga. Iyo mitwe 9 nyine ikorera mu bantu. Ndagira ngo nige mbivuga n'abantu bashobora kureba, ndetse na buri wese akaba yareba akavuga ati wanzuye umutwe wabo nkoreramo cyangwa ukorera muri mugenzi wanjye tubana. Hari rero iyo mitwe 9, iyo mitwe 9 ikorera mu bantu. Umutwe wa mbere ni w'ibigirwamana. Ibigirwamana ni shitani ziyitirira izina ry'Imana. Zishobora kwiyitirira izina ry'Imana Data, zishobora kwiyitirira izina rya Yezu, zishobora kwiyitirira izina rya Bikira Mariya, zishobora kwiyitirira izina ry'umutagatifu runaka. Ibyo byose ni mu rwego rw'ibigirwamana. Ko shitani ziyitiriye izina ry'Imana ntizishobora kuba Imana nyine, niyo mpamvu zitwa ibigirwamana. Hakaba n'undi mutwe wa kabiri w'amashitani yita w'amashitani y'ikinyoma. Iyo shitani y'ikinyoma ugasanga umuntu irimo no kutuntu atashoboraga kubeshyaho akabeshya. Ikinyoma ugasanga abantu cyarabasabitse. Ingero z'ibinyoma tuvuge, urabona bigaragaza ko urimo amashitani koko. Bigaragaza ko urimo amashitani. Wenda ndabaha n'ingero n'ibinyoma wenda abantu badakunze kuvumbura mu byo nkora nabyo buri munsi nk'umuntu urwana urwo rugamba. Nk'ubu muri iki gihe harimo n'ibisenyengo. Umugabo akaba yataha yagera mu rugo akabwira umugore ati mwiriwe sheri. Ryajwi ry'umugabo shitani karihindura rikagera ku mugore rivuga ngo wiru ukora iki wagicucu. Umugabo n'umugore bagatangira guhanga. Izo zikorwa n'izo shitani z'ikinyoma, kubeshya. Nanone ndaguha urundi rugero kuntu shitani nyine ari nyakinyoma. Hari umuntu twarimo dusabira mu isengesho, noneho turavuga tuti tubanze tujye gushengerera, ariko duhana igihe turi buhavire. Turagenda turashengerera, ya saha igeze turasohoka, ariko wa undi twasabiraga asigaramo. Tujya hanze turaganira, agumya yicaye turamutegereza. Byatinze dutuma umwe muri twe tutari kogenda umubwira ze dore yadukerereje.
aje turamubaza se ko dukereje isaha ntiwayirebaga ati isaha yageze nyireba ati ariko nabonaga Faustin aho yari yicaye kihicaye. Urumva ni cya kinyoma yo yafashe forme yanjye iragenda yicara hahandi nyimara kuhahaguruka. Urumva icyo ni ikinyoma. None rero ugasanga hari n'ibinyoma bisanzwe zishyira mu bantu, ugasanga umuntu arabeshya akantu kose umubajije akaba yakubeshya ntabe yashobora kuko hari nk'abantu tujya twakira akabubwira ati no ku kintu gisa kugira ngo nzavugishe ukuri ni ikibazo kubera ya shitani ibimubuza kuvugisha ukuri. Murakoze Faustin, nagira ngo wenda unyuremo wihuta kuko byanditswe na Padre Nshimiyimana, wenda azagira umwanya wo kwisobanura. Hakaba rero na shitani z'uburakari n'ubugomeramana. Uburakari, hari abantu benshi usanga barwaye uburakari, ari indwara babondi bashobora kuba bizi bakagira ngo niko bateye. Ndibuka wenda naba hagatemanyaje gato kumudamu twakiriye yarafite nk'imyaka hafi 60, ariko yatubwira ati kuva mvuka sinigeze numva ibyishimo muri je, sinigeze numva hari umuntu nkunda, sinigeze numva hari umuntu nkunda ku buryo atashobora no kujya mu birori cyangwa gutaha amakwe. Ariko izo shitani zari zimurimo zimaze kumuvamo yarisanzuye, arakundwa ajya mu makwe agira gute. Urumva yuko iyo shitani nyine y'uburakari yari mutuyemo, we akibwira ngo n'ubuzima busanzwe ngo niko ateye, ariko ari shitani murimo. Hari na shitani rero zo guhora, ngira ngo guhora abanyarwanda bose barabizi cyo bita guhora, no kwihorera, kutababarira. Noneho utababarira ugakurikizaho no kwihorera. Izo shitani nazo zirahari, abantu benshi bashobora kubikora, abantu bakibwira yuko ari ubugome cyangwa ikindi, ariko ari ubwo burwayi. Ari na shitani rero zo kureshya no gushuka abantu, zikagira ibintu zibashukisha bisa nkaho ari byiza. Ugasanga umuntu yatwawe, wenda ugasanga umuntu yatwawe n'umupira, yaramushukije ko umupira ari mwiza. Ugasanga umuntu yatwawe na televiziyo, umuntu yatwawe na telefone, ugasanga nk'ubu birasenye ngo nyinshi. Ugasanga umuntu yatwawe na telefone, ugasanga umuntu yatwawe n'inzoga, yabaye imbata y'inzoga. Wenda ku nzoga hari igihe tuzabivugaho kuko harabibeshya ko ari bo bazinywa, kandi hari ikindi kizibanyweramo bibwira ngo nibo bari kuzinywa. Ibyo byose ni byinshi cyane shitani zireshyeshya abantu, kubareshya, zibakuruza kugira ngo zibateshe umwanya wo gusingiza Imana, umwanya wo gusenga. Ugasanga umuntu yabuze umwanya wo gusenga atari ukubera we, ari byo shitani zimubeshyeshya, we akibwira ko ari ukubikunda, ariko hari ikibimushukisha kiri muri we. Shitani zo kureshya abantu. Hakaba rero mutwe wa 6 z'imyuka yo mu kirere. Z'imyuka yo mu kirere, ndibuka ahangaha nigeze kwapfa na Paulo Mutagatifu mbisoma mu Banyefezi. Noneho nkavuga ariko se Paulo biyanditse byavuye, buri byanditswe bitagatifu birakomeye, byavuye ko rombi ziba mu muriro. Aravuga rombi zo mu kirere gute, ziba mu kirere gute. Ntekereza ko kugira ngo dukiranuke byamfasha imyaka, ariko rimwe nza kurwana na roho yo mu kirere. Zivuga ko zo igihe zirukanwa mu ijuru hari igice cyanze gukurikira Luciferi, niko zasobanuye icyo gihe tuzifashe. Noneho kiguma mu kirere gitegereje gusaba imbabazi. Zikavuga ko izo zagumye mu kirere, izo mu muriro nazo zizitera kuko nazo nabanze. Faustin, uravuga ko wowe warwanye na roho zo mu ijuru, izo ngizo zo mu kirere, shitani. Mwararwanye wowe ku giti cyawe? Mbo kurwana nk'umwenteriseseri nyine ziba ziri mu muntu. Mwakora isengesho nyine zikavumbuka, zikavuga izarizo, mukarwana, mukazirukana, zikagenda mu isengesho. Niko kurwana navuga. Wenda wabyumva yagira ngo twahuriye mu nzira zigenda, nanjye ngenda turarwana. Twahuriye mu isengesho dusabira abarwayi. Hakaba n'undi mutwe wa 7 ziteza ibyorezo no gutsembatsemba abantu n'ibintu. Burya hari abantu bibwira ngo ibyorezo bipfa kuza gutya gusa, byaba ari inkangu, byaba ibiki, byaba ndetse na rya zuba bita amapfa.
burya byinshi cyane n'izo roho zibikoresha, zigateza ibyorezo, zigateza inzara, zigateza ibintu byinshi tubona kenshi bikomoka kuri ayo mashitani ateza ibyorezo. Hakaba n'umutwe wa 8 ushinzwe gusebanya mbere na mbere, gusebya Imana. Uzajya wumva n'abandika ibitabo bisebya Imana, abavuga ko Imana itabaho, abavuga ko Imana, hari n'abavuga ko Imana itagira impuhwe, gusebya Imana ku buryo ushobora no kugira ibibazo. Izo zishinzwe gusebya Imana zikaza zikakubwira ko Imana yagukuyeho amaboko, ko Imana itakwitayeho, ko Imana itakumva, ko Imana mbese yaguciye, ukiheba. Bikorwa n'izo shitani zishinzwe gusebanya. Noneho hakaba uko gusebya Imana, ariko hakaba no guteza abantu gusebanya hagati y'abantu n'abandi. Ugasanga umuntu abereyeho gusebya abandi bantu, yerekana ukagira ngo niwe mwiza wenyine, buri gihe asebanya. Biterwa rero nayo mashitani. Uwo mutwe wa 8. Mutwe wa 9 niziteza irari. Irari ni uburyo bwinshi. Hari irari ry'umubiri, hari irari ry'ibinyobwa n'ibiribwa, hari ibintu byinshi birarikirwa. Ariko wenda muri aka kanya reka mvuge gatoya ku irari ry'umubiri, kuko niho nagiye mpura n'ibyo kurya. Ugasanga umuntu ararya birenze urugero, cyangwa umuntu aranywa birenze urugero, wakibwira ngo niwe, ariko arizo shitani ziteza irari. Hari n'iziteza irari ry'umubiri. Ugasanga hari ikiganiro nigeze gutanga kuri ku rubuga rwanjye rwitwa urubuga rwanjye n'Isurumuri muri Kristo TV, mbereka yuko atari abantu basambana, ari shitani zisambana muri bo. Mbifiteho ubuhamya bwinshi. Burya abantu benshi basambana ntabwo ari bo babasambana. N'ubushize hari shitani twirukanye mu muntu, nibwo namenye ibyo bita ngo Madamu Samake. Numvaga abantu babivuga ariko nkagira ngo ntibibaho. Ariko twayirukanye mu muntu ivuga yuko yo ijya mu muntu ikaba ari yo igisambana na ba bantu basambanya wa mugore cyangwa umukobwa, noneho bo bakibwira ko ari bo basambana kandi basambanya nayo. Nejo bundi hari n'ibintu bikomeye. Hari nk'abagira irari, ntarigire irari ry'umugore cyangwa ry'umukobwa, akagira irari ry'inyamaswa. No minsi yashize hariho nakiriye wari ufite irari ry'inkoko. Reba inkoko, umuntu w'umugabo agasambanya inkoko, cyangwa agasambanya imbwa. Harabo bene abo ngabo twagiye tubakira kubera iryo rari rya shitani. Urumva si irari ry'umuntu, shitani kamushyira mu iryo rari ryo kurarikira imbwa, ryo kurarikira inkoko, ryo kurarikira igiti. Hari n'abararikira ibiti, ryo kurarikira kwikinisha, ryo kura ibintu byinshi by'amarari ateye ubwoba. Ukibwira ngo wenda n'umuntu ufite icyo kibazo, ariko ari ya shitani iteza irari iri muri we. Iyi mitwe rero uko ari 9 ikorera mu bantu, ikorera kuri iyi si. Ugasanga kenshi tuvuga ngo abantu barananiranye, abantu nibumva, abantu babaye ibikoko, nk'ubusanga ariyo mvugo tuvuga, abantu barahindutse, kandi abantu dufite ari abarwayi. Aho kugira ngo tubegere tunabasabire, ahubwo ugasanga twabaciriye urwo gupfa, twabashyize hariya ku ruhande ngo nabagome n'iki, ariko baba barwaye. Twagombye guhagurukira kubasabira. Yakoze Faustin, wabonye byinshi, uzi byinshi. Nagira ngo mbaze Theodore, tugaruke ku kiganiro twari twatangiye cy'abarundi. Nagira ngo mbaze Theodore, se abarundi bagira inzego z'ubuyobozi? Abarundi nta nzego z'ubuyobozi bagira, ariko hagira abitwa abaranyi. Nyine navuga ko bameze nka muganga cyangwa se umukuru. Donc hari icyo navuze cyitwa ururembo. Ururembo ni ahantu bavurira abantu cyangwa se abantu baza babasanga. Harimo rero uba ari umukuru w'ururembo, akaba ari na nyirarwo bamwubakiye, noneho hakazamo n'igice cyiza kimuyoboka. Nta nzego rero bagira ngo bavuga ngo ari urwego rwa 2, rwa 3, rwa 4, ahubwo haba hari umukuru ushinzwe ururembo wakira abantu, hakaba n'abaza bamusanga. Ariko hagati aho ngaho hagenda agira nk'abantu atangira kwizera, ashobora kubabwira ngo bamufashe utuntu twa hafi aho, ariko nta nzego bagira zifatika ngo uvuge ngo nesha tunenye. Bwana Faustin, nagira ngo nkubaze, bene abo ngabo bakunda gukoresha ibikoresho twari dusanzwe dukoresha mu Kizito. Ishapure, Bibiliya.
amazi y'umugisha sinzi niba bayakoresha. Nagira ngo ibyo ngibyo nibyo bikunda kuyobya abari abakristo gatolika bakabijyamo batekereza ko naho ari byo bakoresha. Nagira ngo tugereranyirize ubuyobe ibyo bakoresha babikoresha bate, ese babikoresha nkuko tubikoresha mu Kristo busanzwe, ese babikoresha bagamije ikindi kintu? ye urakoze. Sinzi niba nabyita kubikoresha kuko babihashyira nk'umutako wo kubeshya abahaje, bagafata nka abakristo bahaje, bagafata haba hari nk'ameza ariho Bibiliya ariho n'ishapure, ariko ya Bibiliya ntibayisoma n'aya shapure ntibayivuga. Ndetse mu bo twagiye tuganira nabo batubwira babayeyo, hari nk'uwatubwiye ko kuko hari ahantu binjira ngo bita ngo ni mu isabiro aho basabira, aho bajya gusabira ibyo bakeneye, haba hari umwenda ukingirijeho bita ngo ni umukingo. Noneho aho ngaho iyo bahinjiye ubutegetswe kwinjirayo uhumirije, ibyo usaba ukabisaba uhumirije, ntabwo wemerewe kujyamo ukanuye. Ku buryo hari nk'uwajyaga yagakanura bakamwihaniza cyane, bavuga bati wadukanuriye, waturebye, ako kantu katurebye ntikazongere kugarukamo hano, bakamwihanangiriza cyane. Biba bisaba kujyamo ugasaba ibyo usaba ariko uhumirije. Noneho hari rero wajyagamo agahumiriza, ariko muri kwa guhumiriza akavuga dawe uri mu ijuru. Bukera abo barangi babwira nyine umukuru ushinzwe ururembo yuko amubuza kuzongera kuvugiramo dawe uri mu ijuru. Amubwira ngo dawe uri mu ijuru uzajye uyivugira aho usengera, ariko hano ntuzongere kuyihavugira. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu biba bihari nk'umutako, kandi nta nubwo biba bihari byonyine, kuko haba hari n'ibinika, hakaba hari n'icumu, hakaba hari n'ibyansi, hari ibindi bintu biba bihari. Urumva nk'icumu, uri umuntu ureba kure wakumva icyo rivuga. Ku icumu n'ubwicanyi, kuko shitani nubwo ziba zijijisha abantu, burya zijijisha abantu batareba kure. Urureba kure uhasanze icumu wahita wibaza utese icumu rikora iki, rivuga iki mu bintu by'Imana. Wahasanga ibinika ukibaza utese ibinika mu bintu by'Imana ivuga iki. Usanga rero ni ibintu bahashyira ngo bajijisha abatafite ukwemera, kuko usanga hari abantu bagenda nk'intama, akagenda ibyo bamubwiye byose akakira, ariko ntatekereze ngo yibaze tese ibintu ngiye ese kuki njyamo bakantekeka kuhumiriza, kuki bambuza kureba. Kuko bavuga bati wenda nareba araza gushishoza yibaze ese ibyo bintu ni ibiki. Hari ndetse wenda no kuri icyo kibazo cyaho basengera, hari abajya bibaza ngo bakavuga ngo bamwe babonyemo inzoka abandi ngo ntayo babona, ariko icyo ngira ngo mbivugeho nk'umuntu uba muri urwo rugamba, iyo nzoka nubwo yabihari kugira ngo uyibone keretse ariyo yashatse kukwiyereka, kuko ya nzoka iba ari wa mumarayika. Ntabwo rero umumarayika nubwo ari umumarayika mubi kubera bwa bubasha afite, atashatse kukwiyereka ntiwamubona, umubona kuko yashatse kukwiyereka. Nuvuga ngo rero aho hantu haba hari ibyo niho abo barungi bavuga ko bakiza abantu, abo bamarayika babi bo biyita beza, naho ngaho baba bari, naho baba bubakiye. Urakoze cyane muvandimwe Theodore, mukunda guhura n'ibibazo cyane cyane muri mu isengesho, aho mwakira abantu benshi. Nagira ngo nkubaze, ese hari abakristo benshi ba Kiliziya Gatolika baza mu misa bagasenga, bajya mu miryango yacu yose bagasenga, ariko bakagira n'igihe cyo kujya muri abo barungi igihe barwaye cyangwa se kuba baragiyeyo bataravuyeyo, bo bagatekereza ko ntacyo bitwaye bitanazirana. Nagira ngo utubwire ukuntu ubibona mu bakristo baje musengera, tubwire niba unabizi ko hari ababivanga byombi, tugira icyo tubavugaho. Urakoze. Ntarinjira aho nagira ngo nongereho akandi kantu umuvandimwe Faustin yavuze, nko iyo nzoka bavuga ubundi kugira ngo batangire kukwiyereka niyo nzoka ube wayibona, wari amaze kugera ku rugero rwo gutwarwa no kwemera ibyaho no kumva wemeye rwose ko ari ahantu hazagufasha,
no kuba utangiye kwakira ikinyoma cyabo wita ukuri, nibwo noneho uwo mumarayika murungi cyangwa se iyo shitani itangira kukubonekera kugira ngo utangire uyiringire, kandi icyo gihe none itangiye kukubonekera ibizakugeza ku rwego rwo kugukoresha nawe. Hanyuma ninjiye ku kibazo mwari mumbajije, koko hari abakristo benshi babijyamo, cyane ko twanabonye ko babijyamo cyane cyane kubera ububabare, cyane cyane gushoberwa, noneho akagenda avuga ati nzajyayo ndebe nisanga ari abapfumu, kuko icyo hari ibinyoma bya Bibiliya by'ishapure yewe hari naho ugera ugasanga ari amashusho, ari amashusho matagatifu baba bafite, ariko kenshi batigeze bahesha umugisha. Hanyuma rero iyo bagezeyo aravuga ati bambwiye ngo bana abapfumu kandi ndeba hari Bibiliya, kandi ndeba hari ishapure, none wagahita yicara agatuza akaguma hamwe. Niyo mpamvu hari abakristo benshi bajyayo bagatuza, bakagenda agasenga ibyo bamubwiye, agakurikiza ibyo bamubwiye, ariko yazagera aho ngaho, cyane cyane iyo hagiye umuntu utangiye kugira ukwemera, utangiye gushishoza, we koko k'umukristo kuko bajyayo hari umuntu yavuga ati ndebe ko nakira, ariko yagerayo akareba agahita atangira kubona ko koko nk'iryo cuma karibona, agatangira bakamubuza ibyo asenga, rimwe na rimwe bati iyo dawe uri mu ijuru yireke, cyangwa bakabibuza umuntu wagiyeyo yumva, ahita atangira kuvuga ati rero ibi bintu ndumva ntakibyizera, kuko batangiye kubuza umuntu dawe uri mu ijuru, batangiye ririya cumu rivuga iki. Bene abo rero hari igihe iyo atangiye gushidikanya, kwa kundi yababaraga birakomeza, agasanga uko ababara n'ukuntu ajyayo n'ibyo bamubwira gukora bikora nta kintu birimo kumumarira, cyangwa se agatangira nawe kugira utwo vumbura nk'ayo macumu n'ibindi, kandi agasanga ntacyo bihuriyeho n'umuteguro wo gusenga. Abo rero nibo rimwe na rimwe baza akavuga ati hariya nagiyeho ntibirimo gukunda, reka njye naho basabira abarwayi. Abo ngabo ni muri urwo rwego tunahura nabo, kuko baba batangiye kumva ibintu ntacyo birimo kubafasha, cyangwa baratangiye kugira utuntu babona, tugatera kugira amakenga. Nibo rero baza bahagera tukaganira, bakatubwira uko bagiye, bakatubwira icyo babonye, bamara kuduhishurira byose. Akenshi ndetse navuga ngo iyo dutangiye nko gufisengisha, niyo wavuga dawe uri mu ijuru, akenshi ujya gutangira kumva bitangiye kumuvugiramo, agatangira gutomboka, bigatangira ubwabyo kwivuga, byamara kwivuga niba ari abamuzanye bagatangara, wenda ari ababyeyi bajyanye umwana bitangiye kumuvugiramo, niba asa ari umugabo wajyanye umugore byatangira kumuvugiramo bagatangara, nawe hari igihe hari uwo bivugiramo nawe akabimenya ko yahinduye imitekerereze, hari uwo mutabimenya akavuga, nyuma baza kumubwira ibyamubayeho agahita atangira kwemera ko yagiye mu mashitani. Murakoze cyane. Isengesho rero bikarangira babohotse, iyo bemeye inama tubagira, bakemera kiliziya no kwirinda kuyivangira, bakemera ijambo ry'Imana n'isengesho. Murakoze cyane Theodore. Nagira ngo mbaze Faustin, watangiye uvuga ko abenshi bajya mu buyobe kubera kutamenya kiliziya yacu, kutamenya amahame yacu, kutakomera ku kwemera kwa kiliziya gatolika. Itegeko rya mbere, Imana idusaba gukunda Imana n'umutima wacu wose, n'imbaraga zacu zose, n'amagara yacu yose, na roho yacu yose. Ukuvuga abantu batangira kuyoba igihe bashakiye ahandi, bashatse indi mana itari ya mana yacu kiliziya itwigisha, yaduhaye Yezu Kristo. Nuko rero nihagira ubabwira ati dore Kristo ari hano cyangwa ari hariya, ntimuzabyemere, koko hazaduka bita Kristo, haze n'abahanuzi b'ibinyoma, bazerekana ibimenyetso bikomeye, bakore n'ibitangaza byayobya, ndetse n'abatowe bibaye ibishoboka. Dore ndababuriye hakiri kare. Iyo ni Ivanjili ya Matayo, igice cya 24 kuva ku murongo wa 23 kugera ku murongo wa 25. Wigeze kandi kuvuga ijambo ryiza Bikira Mariya yavugiye Kibeho, atuburira ko agiye kuza ubuyobe buzaza mu mayeri. Muri ibyo byose, Bwana Faustin, nagira ngo inama wagira umukristo ubona ibyo byose, wumva ubuhanuzi, wumva ibinyuranye by'inyigisho zinyuranye, kandi afite inyigisho za kiliziya gatolika anasengeramo, yanakuriyemo, kandi zifite ubukungu bwose, niyihe nama wagira umukristo kugira ngo agume aho ari? Mbere yuko mvuga inama, ndagira ngo mbanze nuzuze gatoya kubyo umuvandimwe Theodore avuze, kuko avuze ko kubajya mu barungi ariko bakavayo, ariko hari n'abajyayo bakagumayo, kandi nanone ugasanga na kiliziya ntibayivuyemo.
bakaza mu misa, misa yahumuza bakajya mu barungi. Abo nibo ngira ngo mbanze mvugeho. Bene bari abantu Theodore yabivuze neza, kuko yavuze ko abagaruka nababa bataremeye nyabyo nyirizina babarongi, ko burya roho yose kugira ngo ugire ikigukorera no kuba wayemeye bidasubirwaho. Abo rero batabemeye bidasubirwaho ntacyo abarungi bashobora kubakorera, kuko ntibabafashe, roho zabo ntibazifashe. Abo nta nicyo batwaye kuko baragaruka Yezu akabakiza. Ariko baba babaje, bateye n'agahinda kandi bateye n'ibibazo kiliziya, niba abandi bagerayo bakemera bya bindi by'abarungi 100%. Iyo maze kubyemera 100%, roho zabo za shitani z'abarungi zizigiraho ububasha. Noneho bakajya bajya mu barungi bakagaruka mu kiliziya. Bagaruka mu kiliziya gukora iki? Bagaruka mu kiliziya gutwara abandi bakristo. Ko babwira bati natwe turasenga, turabakristo gatolika, turahabwa duhabwa amasakramentu yose, ariko hari ahandi twabonye hadufasha. Kuko bo baba baramaze kuba hari abarungi baba bakoreramo. Ku nama rero nahera kuri abo ngabo bakamenya ko bafite ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye bafite ni iki? Nuko isi wayimaraho imyaka 100, wayimaraho 1000, ariko uzayivaho. Twakatubusa tuyimaraho, ntaho duhuriye n'ubuzima buzahoraho iteka. Niba rero yumva yorohewe ku mubiri, ariko akazababara ubuziraherezo, je numva nta nyungu abifitemo. Nta nyungu. Inama rero naho abakristo muri rusange, ikintu gituma abakristo bacika intege bakajya mu buyobe, burya ni ikintu kimwe gusa, kimwe, nukuba akazuyazi. Ntitwinjire mu bukristo nyabwo, kuko niba utabaye akazuyazi, buriya dufite ibintu bikomeye muri kiliziya, gemba numva birenze n'ubwenge bwanjye. Nako si n'ubwanjye gusa, birenze ubwa benshi. Kuko niba muri kiliziya duhabwa Yezu ni Imana, mu gukomezwa tugahabwa Roho Mutagatifu ni Imana. Turamutse twitagatifuje ubwo bumana bukaduturamo, ubuyobe se mwahurira he? Kandi uyoborwa na Roho Mutagatifu. Ikintu kitwica ni ukuba akazuyazi. Waba akazuyazi kuko kugira ngo Roho Mutagatifu aguturemo ni ukuba witagatifuje. Roho Mutagatifu azirana n'ikibi, azirana na bya bindi twavuze tuvuga by'ibinyoma, by'urwango, by'ishyari, by'inzika n'ibindi. Ntabwo Roho Mutagatifu ashobora kuguturamo ibyo bintu bifite. Ariko niba ubikuyemo ukavuga uti nemeye Yezu, kuko kwemera Yezu kwemera Yezu n'ibye byose. Kwemera kunyura mu nzira yanyuzemo, yaduhaye ikintu kimwe gikomeye, wenda ni nacyo naheraho ntanga inama, ririya tegeko ry'urukundo. Nukwemera kuba mu rukundo rw'Imana. Noneho Yezu na Roho Mutagatifu niba bakurimo, ntushobora kuyoba. Impamvu abantu bayoba nuko batemera Yezu na Roho Mutagatifu ngo abaturemo, kandi kiliziya iramuduha ku buryo buhagije, ariko none ntimudutsindagira ku ngufu. Nitwe tuba tugomba kumwakira kandi tukamutuza iwacu. Iyo rero Roho Mutagatifu atagutuyemo, uba umeze nk'inzu idafite niba nabyita umupangaye cyangwa inzu idatuwe. Inzu idatuwe. Ya nzu idatuwe rero, rombi iyo zizerera zikabona ya nzu idatuwe, ziraza zigatura. Iyo zimaze gutura rero, kuko ari zo nshingano zazo, nizo zikujyana muri bwa buyobe, zikakuyobora mu nzira zazo, zikakurindagiza, kuko umuntu ni ikiremwa gikomeye. Ikiremwa Imana ituramo ni ikintu kirenze ubwenge bwacu. Ikiremwa kirya Imana, kikasama kikarya Imana, ni ikintu kirenze ubwenge bwacu.
kuko Yezu mu Karisitiya ni Imana. Inama rero natanga ku bakristo ku mpande zombi, hari abakiri muri kiliziya, nabaha inama yo gusoma ijambo ry'Imana bakaryumva kandi bakarikurikiza, atari ukurisoma nk'ikinyamakuru. Inama ya kabiri ni ugukurikiza ukwemera kwa kiliziya, kuko kutuzanira umukiro mwinshi, kutuzanira inema nyinshi, kutuzanira ingabire nyinshi. Inama ya gatatu ni ukwitagatifuza, ukamenya gucunga umutima wawe, ntiwemere ko umutima wawe winjiramo ikibi ngo kituremo. Niba kininjiye ugahita urwana ukirukana kugira ngo kitabangamira Roho Mutagatifu. Rakoze nagira ngo mbaze Theodore, turenda gusoza, nagira ngo nkubaze nawe icyo utekereza utavuze wenda wifuza kuvuga kuri iki kiganiro, aho twarebye ubuyobe cyane cyane abarungi. Unasoze hari icyo wavuga, watanga inama se kuba bijyamo? Inama natanga mbere na mbere ndabanza kubwira abakristo, ubundi kiliziya nta kintu na kimwe buze, nta kintu na kimwe buze, ku buryo abantu bajya hanze ya kiliziya gushakira hanze undi mukiro. Kuko niba abantu bafite ibibazo byabayobeye, umuntu akajya kwa muganga indwara bakayibura, akumva byamuyobeye, nasange kiliziya abasaserdoti barahari. Buryo hari abantu bajya gusanga abasaserdoti ashaka minervare y'umwana, ashaka ko Caritas imufasha, ariko abenshi ntago bibayobera ngo asanye umusaserdoti amubwira ati byanyobeye wangiriye inama. Ikintu cya mbere rero, kiliziya ifite amasakaramentu, kiliziya ifite ububasha yahawe na Yezu Kristo, kiliziya ifite ijambo ry'Imana uko twabyumvise, ifite igitambo cy'Ukaristiya kitaba handi hantu. Aho ngaho harimo umukiro bajya bibona mu masengesho anyuranye abaho. Ikindi cya kabiri, abantu nibamenye kugisha inama. Kiliziya ifite byose, ariko izabiha waje ayisanga wayobe wakavuga ati nayobewe byanyobeye. Abantu nibamenye kugisha inama, nibamara kugisha, kuko benshi baza wenda badusanga cyangwa n'ahandi hantu byamaze kubayobera byabashobeye, akaza yashobora avuga ati byaranyobeye, noneho akaza none ugasanga inama aba yaragiriwe kera, ayigiriwe yarababaye, yaratanze umutungo, yarashwanye n'abantu ngo baramuroze, yarakoze amarorerwa menshi. Kumuravuga iyo tumufashije kabo karavuga ati ubuse nziyungana kanaka nabeshyeye ibi, ubuse nzayungana, ugasanga ni ikibazo. Rero mpamvu abantu nibayumenye ko kiliziya ifite umukiro wose Kristo yayihaye. Cya kabiri, abantu nibagisha inama. Icya gatatu, bamenye ko Sekibi nta kindi gamishe, ni ukwangisha Imana, ni ukwangisha abantu n'abandi, ni no kwangisha abantu kiliziya. Iyo wamaze gutakiriza ukumva nta kizakumarira, biba byakurangiranye. Rero nkumva nagira abantu inama ko rwose bagisha inama, kugira ngo n'ibyabayobeye bagira ubujyanama, ubushishozi bwa kiliziya bubafashe kugaruka neza batagombye kwandavura. Urakoze Theodore, urakoze Faustin, mutuganire neza ku buyobe, cyane cyane uyu munsi twavuze abarungi. Mutugira inama, mugira inama abakristo bose bo kugaruka kuri kiliziya, kugaruka ku myemerere y'ukuri ya kiliziya. Kiliziya ifite ubukungu buhagije nk'uko mwabisobanuriwe. Natwe Patches TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika, ni televiziyo ibafasha kwitagatifuza, ni televiziyo ibagezaho inyigisho za kiliziya mu ngeri zose z'ubuzima bwose, umuryango, urubyiruko. Igihe cyose muzareba ibiganiro bya televiziyo Patches TV, muzabona inyungu mu bitekerezo, kandi zabahuza n'ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika kugira ngo basobanure ibyo tutazi. Ndabashimiye Faustin na Theodore, mbashimiye ku kiganiro cyiza, kandi ntabwo ari ubwa nyuma. Tuzongera tuganire ku bindi mushobora kubona biyobya abakristo. Birahari, hari ubupfumu, hari gendera mu nzira hari ubupfumu buriya burimo inzego ebyiri. Hari ubupfumu busanzwe abantu basanzwe bazi, bumaze kugera ku rwego rwo hejuru, kuko kera hari babapfumu bamwe batafuraga, babaga mu tuzu tw'ibyatsi, ugasanga n'abajya bihishe. Ariko ubu noneho ubupfumu bugeze ku rwego rwo hejuru, hari abapfumu basobanutse. Icyo ni ikiganiro Faustin tuzongera kuba. Hakaba n'ubundi bupfumu bwa kabiri nabwo buhishe bwitwaza Bibiliya.
ugasanga abantu bihishe mu masengesho kandi ari abapfumu. Ibyo byose rero tuzagenda tubivugaho ko duhura nabyo umunsi ku munsi, tuzongera tubiganireho. Urakoze, nagira ngo nshimire abaturebaga mwese kandi tubabwire ko dutegereje n'ibitekerezo byanyu. Mushobora kutwandikira kuri Facebook, kuri Instagram, kuri ku mbuga zose mukatumenyesha ibitekerezo byanyu, icyo mubitekerezaho n'inama namwe ubwanyu mujya. Murakoze, naho utaha.